Reka nongere mbasuze kandi bashimye inshuti bakunzi ba HPTV Rwanda nkuko bisanzwe hano tubatambutsa ibiganiro byiza babirimo amakuru agezwe mu masaha atandukanye y'umunsi muzicukumbe ndetse n'ibiganiro bitandukanye mu bisata bigiye bitandukanye. Nitwa Ruben Masengesho nje kugezaho amakuru agezweho. Ndazi kuba ko mu mujyi wa Kigali hari amayobera ku mukobwa wirirwa anyura mu mihanda itandukanye mu mujyi wa Kigali yambaye isume n'amasogisi gusa. Ndaza kubwira ko mu karere ka Rusizi ababyeyi bahangayikishijwe n'abana bakiri bato bishora mu busambanyi. Ndaza kubwira ko Irene cyangwa se Muhanda Irene yakoze ubukwe hanze y'u Rwanda, kubera ko General Muhozi yakoze impinduka zikomeye mu gisirikare. Ndaza kujya mu Burusiya nkubwire ko Uburusiya bwigaruriye uduce 19 twa Ukraine. Izo ni ingingo reka twitse tuze tuyarambura. Reka ya makuru nyanzikire ku nkuru ivuga yuko muri Kigali hari amayobera ku mukobwa wirirwa anyura mu mihanda yose yambaye isume n'amasogisi gusa. Bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali baravuga ko batewe impungenge zikomeye n'umukobwa wirirwa anyura mu mihanda itandukanye mu mujyi wa Kigali yambaye isume n'amasogisi gusa, hagamije kugira ngo abone abantu benshi bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga ibizwi nka views. Bamwe mu baganira ku KTMZ bayibwiye ko uyu mukobwa ateza umutekano muke cyane cyane mu mihanda itandukanye mu mujyi wa Kigali, kubera ko ayicamo asa nk'uwambaye ubusa kuko aba yambaye isume n'amasogisi gusa ndetse anapfumbase ifoto iriho umusore mu gituza. Bavuga ko ashobora gutuma mu muhanda haba impanuka nyinshi kubera ko agenda hagati mu muhanda kandi ntacyo yikanga ndetse anashungerewe n'abantu benshi. Bamwe mu bamubonye bavuga ko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko afite uburwayi bwo mu mutwe, ndetse bashimangira ko abikora agamije kugira ngo abone abantu benshi bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, ibyo benshi bakunze kwita views. Ku mugoroba wa gatanu tariki ya 14 Kanama 2026 uyu mukobwa yanyuze mu muhanda wo mu Biryogo yerekeza ka Kigali afite ifoto y'umugabo ndetse agenda avuga ko agiye kumureba. Nyuma yuko ateje umutekano muke muri uwo muhanda, abanyerondo bo muri kariya gace bahise bahamagara imodoka y'umutekano yo mu murenge wa Nyarugenge, akarere ka Nyarugenge, ihita imutwara ijya kumufunga. Bamwe mu baturage babonaga uyu mukobwa babwiye ko yatamuzi ko bishimiye cyane ko yatawe muri yombi, kubera ko bizabera isomo n'undi wese ujya akora ibikorwa nk'ibye. Reka dukomeze mu karere ka Rusizi nkubwire ko ababyeyi bahangayikishijwe n'abana bakiri bato bishora mu busambanyi. Abaturage bo mu murenge wa Nkaka, akarere ka Rusizi, bavuga ko uburaya n'imibonano mpuzabitsina ikorwa n'abakobwa bakiri bato bikomeje gufata indi ntera, ku buryo bamwe na bamwe batangiye kubyara batarageza imyaka 18. Bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru bavuga ko usanga abakobwa bakiri bato cyane cyane batangiye kwishora mu mibonano mpuzabitsina, ndetse ko hakaba hari n'abageza ku myaka 16 baramaze kubyara. Umwe yagize ati abakobwa bari kubyara nka kera, urahagarara ugakandagira umukobwa n'umusore bari gusambana, wavuga akakubaza ngo urambaza iki ko nikundiye uyu musore, umwana w'imyaka 16 ari kubyara. Abaturage bavuga ko hari n'abana bato batangiye kumenya imibonano mpuzabitsina bakiri mu mashuri abanza. Bamwe mu baturage bashyira ubukene mu mpamvu zituma abakobwa bamwe bishora muri iyi myitwarire. Bavuga ko hari abakobwa bari abagenzi babo babyaye bagahabwa ibyo bakeneye, nabo bakumva ko kubyara cyangwa kubona umusore ubatunga ari inzira yo kuva mu buzima bw'ubukene. Mu minsi ishize ASP Boniface Rutikanga yavuze ko imyitwarire idahwitse ikunze kugaragara mu rubyiruko ikwiye guhagarikwa. Yagaragaje ko utubari, utubyiniro n'ibirori cyane cyane ahaba abantu banyoye ibisindisha ari hamwe mu hantu hashobora kugaragara imyitwarire idakwiye kwihanganirwa. Abaturage bo muri Nkaka basaba ko iki kibazo cyakitabwaho n'inzego zitandukanye kuva ku muryango kugeza ku buyobozi, kugira ngo abana barindwe gutangira imibonano mpuzabitsina bakiri bato no gutwara inda bakiri mu myaka yo kwiga. Reka kandi tubabwire ko Irene cyangwa se Muhanda Irene yakoze ubukwe. Umunyamakuru Muhanda Irene wamenyekanye nka Irene yakoze ubukwe na Nishimwe Liliane baherutse kwemeranya kurushinga ndetse bagasezerana imbere y'amategeko.
ni ubukwe bwabereye mu ntare Arena ku Gisozi kwa 15 Kanama 2026 bwitabirwa n'abarimo ibyamamare nka Chris Easy, Rocky Kimomo, Edouard Bamporiki, Maria Yohana, Inkindi Aisha, DJ Cyusa, Fari Merci, Rufonsina n'abandi benshi. Ubukwe bwa M Irene bwabimburiwe n'umuhango wo gusaba no gukwa mu gihe bakomeje muri gahunda yo gusezerana imbere y'Imana, abatumiwe bakaza kwakirwa nyuma. M Irene ni umunyamakuru wanyuze mu bitangazamakuru bitandukanye birimo Isango Star, Isibo TV, icyakora kugeza ubu asigaye afite igitangazamakuru cye yise MIE. Uretse itangazamakuru umusore yakoranye n'abahanzi banyuranye barimo Niyo Boss, Vestina na Dorcas n'abandi yafashaga. Mu minsi ishize M Irene yinjiye muri sinema asohora filime ye yise Isereri iri mu zimaze iminsi irebwa cyane kuri YouTube, igaragaramo abakinnyi n'ibyamamare nka Aisha, Inkindi, Nyabitanga Nicole ndetse n'abandi. Reka dukomeze hanze Rwanda babwire ko General Muhozi yakoze impinduka zikomeye mu gisirikare. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhozi Kainerugaba yakoze impinduka mu buyobozi bwazo, ahinduranya imirimo y'abajenerali bane barimo abayobora imitwe ikomeye y'ingabo zirwanira ku butaka. General Major Joseph Sesemwanga wari umugaba wungirije w'ingabo zirwanira ku butaka yagizwe umuyobozi mukuru w'umutwe w'inkeragutabara, yasimbuye Lieutenant General Charles Otema Awanyi uri mu bajenerali 19 bazasezererwa mu gisirikare cya Uganda mu minsi iri imbere. General Major Felix Bisozori wari umuyobozi wa division ya 4 y'ingabo za Uganda yagizwe umugaba wungirije w'ingabo zirwanira ku butaka, asimbura General Major Sesemwanga. General Major Wilberforce Sesenkuma wari uyoboye division ya 5 yimuriwe ku buyobozi bwa division ya 4. Brigadier General Michel Hoyeroba wari umuyobozi wungirije wa division ya mbere we yagizwe umuyobozi wa division ya 3 asimbura General Major Seserunkuma. Umuvugizi w'ingabo za Uganda Colonel Chris Mugenzi yatangaje ko izi mpinduka zitangira gukurikizwa kwa 15 Kanama. General Muhozi Kainerugaba usanzwe ari n'umujyanama mukuru wa perezida wa Uganda ushinzwe ibikorwa bidasanzwe yashimiye aba basirikare ku nshingano nshya bahawe, abifuriza kuzazitwaramo neza. Izi mpinduka zibanzirije umuhango wo gusezerera abajenerali 19 uzabera ku ngoro y'umukuru w'igihugu Entebbe muri Kampala tariki 20 Kanama 2026. Reka dusoreze mu Burusiya mubwire ko Uburusiya bwigaruriye uduce 19 twa Ukraine. Ministeri y'ingabo y'Uburusiya yatangaje ko ingabo z'Uburusiya zafashe uduce 19 two mu majyepfo ashyira uburengerazuba bwa Ukraine mu ntara ya Dnipropetrovsk na Zaporizhia mu bitero zagabye muri iyi mpeshyi. Mu itangazo yasohoye kuri uyu wa gatandatu, iyi ministeri yavuze ko aya makuru yashingiye kuri raporo ya Potri Borogarave uyobora itsinda ry'ingabo z'Uburusiya ziri mu burasirazuba. Cyakora ministeri y'ingabo y'Uburusiya ntiyatangaje amazina y'utwo duce 19 ivuga ko yafashe. Itangaje kandi ko ingabo z'Uburusiya ziherutse gufata agace ka Ryaboroskoye yo mu ntara ya Zaporizhia. Muri uyu mwaka umuvuduko w'ingabo z'Uburusiya ku rugamba waragabanutse mu gihe Moscow yakajije ibitero ikoresha misile balistike kuri Kiev no mu yindi migi ya Ukraine. Kwa gatatu perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky yavuze ko ingabo z'igihugu cye zongeye kwigarurira kilometero kare 745 z'ubutaka bwagenzurwaga n'Uburusiya muri uyu mwaka mu bice byo mu majyepfo ashyira uburasirazuba aho imirwano ikomeje kubera. Nshuti bakunzi ba HPTV Rwanda, ninaha dusoje amakuru yaragezweho. Tubashimira ko mukomeza kubana natwe, n'ubundi mukomeze mudukurikire. Keneye Ruben Masengesho hagati aho mukomeze kugira weekend nziza, ibihe byiza, Imana ibarinde.